Rubavurero kuwa gatanu hazaba amatora ni nk'ubu hari urimo kubwira nk'abandi akavuga ati bambwiye ko ari yuri bukayobore amatora y'ikinamico ni yatwikira imiyobore rwamagana nyirabihogo Jean d'Arc ejo njyanama yaramwirukanye mu bantu ba mbere baserebuye harimo meya wa rwamagana RPF nubwo yandikiye abanyamuryango bayo aba bantu nibiyegeranya bakarema aya moko yabo bakayubakira imbaraga bizagenda bi abahutu n'abatutsi n'abatwa nk'uko abasobanura amateka babivuga bariho mu myaka ya kera bavuga ko abo bantu ntacyo bari batwaye Ijabo Life Center ni umujyanama ku myitwarire yirukana umuze mu mubiri ugaca ukubiri n'indwara za hato na hato egera aba bahanga rero bahanga muri iyo mihangayiko ituruka kuri stress cyangwa imirire mibi mu Ijabo Life Center baragukorera reflexology ariyo nkangura myakura detoxification ikura imyanda mu maraso hydrotherapy igabanya ibinure n'umubyibuho ukabije ikanasohora imyanda mu mubiri aromatherapy hashya indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ndetse na massage ivura ibibazo by'umugongo n'andi mavunane. Ijabo Life Center bakorera i Kigali iruhande rwahahoze gare ya Kacyiru ahorohewe buri wese kuhagera hagamijwe rwo korohereza abatuye intara y'amajyepfo n'iy'uburengerazuba Ijabo Life Center yabafungurisha ishami mu marembo ya gare ya Muhanga mu nyubako imwe na MTN ndetse na Sonarwa wanahamagara kuri 0 7 8 37 30 amagara mazima igisobanuro cy'iterambere rirambye n'ubundi abakire b'inyamasheke bavuyeyo bagira usizi kandi bazi Kigali nyamasheke nta kibazo ifite nyamasheke ikibazo cy'imirire abantu baracyakiriye nyamasheke sinzi nta kibazo nyamasheke muri yobozi ruri guhondana nyine n'impamvu ngo ngo nta n'ikibazo kirimo kubera iki se kugezaho mayareba ibintu biri kubera bo kwacokoco kwacoko tumva tavuze ngo bizakorwa n'umukuru wa karere none ubwiye bigeze kuri iyo mikorere se iyo adahari se ubwo bikocora nabo ntabwo ari ikibazo cy'uko adahari ubundi bigeraho inama iterana yo gutanga ibihari amabati habaye ari bigirwa mana ngo byaryamye icyasabwaga byari ugutanga amabati yego amabati yaratanzwe arahari arabitse yatanzwe atese nyine yarazanywe yarabonetse nyine ubundi iyo nama yahakaba yaterana inama yo kubaza ngo amabati aravahe naho ukuntu amabati umukozi ushinzwe kuyatanga ari ku karere baramuhemba buri kwezi nabo bayashyira nabo barahari icyatumye ahaguma ntabwo ubundi cyasabaga inama cyasabaga umukoresha gutumaho umukozi yasanga hari ikitabaye gitifwa yaruseyeho se kumva ntiruseka ruraseka ariko ntiwamenya kubanza no kumenya impamvu watsimbarara harimo harabiki buriya kuriya gutsimbara ni kwaba guhengamiye aho hari ikirimo kuba inyamasheke ndagira ngo wumve impamvu haba itegeko yari akwiye gushaka ubundi buryo bukuyeho ko abwira abantu ko ari ibikeri biri mu itiyo utwo turere twose rusibana niwe utuyoboye burengerazuba bwa mubanyi burengerazuba riramurengana waryana murengeraho kuko urabona ko ni ikibazo gikomeye rubavu ariko anayobora uturere tugoye buriya tujye tunagarukaho tugoye dute rubavu yo bwayo arusha rubingi sase barabibonye aba ari inkuru nabonye ku gitangaza makuru baturage baho bivugira bataka karere ikintu hashyinguyemo umuzimu yo rubavuze akareka oya umuzimu w'urubavu ati ikintu bita imikorere n'imikoranire cyarananiranye kuva kera byavugwaga n'abantu bakuze bahamaze igihe bahaze bati ntabwo tubona umuntu uzaza ayoborera umuvu byo biransetse mu karere cyangwa no mu bindi bigo bya leta banerwa gukorana bate buri wese afite ibyo akora kandi umukoresha ari umwe ari leta atari uyoboye akarere ntago abantu bariyumvisha ko zahinduye hagari kampani ngo nyirayo wenda ari gushyiraho amabwiriza y'uburyo iyoborwa abantu bo muri kariya gace bariyumvisha ko ibintu byahindutse ibikize ibyahindutse iby'imikorere n'imikoranire baracyatekereza ibintu byabo nyine bimeze nk'ibira by'imusanze byo kwimeka n'iki bakumva ngo nabo undi wahaje batuwe n'umuzana n'umusuwa ibyo bintu birahari muri turaturere tugiye mu matora rero irubavu nyuma yuko Kambogo agize atya agahitanwa n'ibiza biza buragahitanye Kambogo kandi basanga bataramuhaye inzu basanga bataramuhaye cyangwa bamuhaka niba bataramukuraho na ya modoka agenerwa oya ntabwo wayimukuraho kuko abariye niwe uyishyura gusa aracyayabona yishyurwaga
yayishyuraga yo bamuhaye baracyayamuha biratandukanye Kambogo nubwo wenda yabaye meya ariko yari umukozi wo muri ibigo by'ubukerarugendo kandi bigira amafaranga ari nayo mpamvu nkubwira ngo nubu ntabwo imodoka ye yabura akazi kubera ko aziranye na za hoteli n'ibindi wasanga ubirimo itwara nka Women deliver conference ifite makazi n'ahandi nkaho kubera ko yarabizi usibye ko nashaka kampani zongeye zimwisubirize mu kazi yikorere iby'ubukerarugendo kuko ngo yari umuhanga no muri byo hari yaragerageje nyine ibyo yarashoboye yarabikoze ubundi Kambogo nta mutima mubi ngo yari afite ariko buri muntu wese yaramubwiye ati ukora icyo ati nta kibazo ati ntacyo ndabikora nuri ati nta kibazo ariko byajya mu masaha yo gukora abandi bakavuga ati ibi ntabwo ubikora ibi ntubikora n'ibi ntibikorwa ahavuga ati seko tukuvuye nari namwemereye ntuza nkamwemereye none uhabayoboye samu nkamwemerera none bakaba ntegeka ngo nkore ibya Elias gusa nkundagirane akaba muri ndagirane bikarangira nyine ibiza bije bikamwirenza umuyobozi w'akarere bafite umurimo utoroshye pe afite umurimo utoroshye rero irubavu hagiye kuba amatora nyuma yuko asubitswe ngira ngo ku nshuro ya mbere n'ubu ngubu nubwo bavuga ko amatora azaba ku wa gatanu itariki 21 niko ku ngengabihe ya komisiyo y'amatora ibivuga ariko ndagira ngo bamenyeshe uyu munsi ni ku wa gatatu tariki zingahe ntabwo amafoto y'abakandida turayabona kandi ntabwo mwebwe bajyanama se cyangwa abaturage twese kubera ko hari uruhare bazabigiramo njyanama ni izatora ariko ntabwo umukandida bivuga ngo agomba kuva mu bajyanama ava no hanze agira umurenge atukamo kubera ko Kambogo bamusezereye nta nubwo akiri umujyanama ubwo hari umwanya ukeneye w'umujyanama wo kuzuza ibyo bita kuzuza inzego hari umurenge rero ashobora nko guturuka nko mu murenge wa Bugeshi cyangwa Busasamana urabona nk'umukoboyi akabavuye nk'i Kigali nko muri ntuza hano bakamubwira ati rero kujya urabona uvuka nko mu RDB nto oya hari ahantu avuka hano bamwe akorana kuba tuvuka he ati wenda Bugeshi ati iruka iruka ati gye murora ndi mwene ntuza nkaba ntuza dore niza nkora ha none ni ntabameye murambo nasha ari bo wivuga ryo se cyangwa hari abamuvuga ari bo wivuga uzamuka ufite urwandiko taba nka wa mugabo ntabwo ariko abafite icyo avugira ho ngo turimbira ndirimbo ndi ntabwenge yagiye ntabwenge iyo niyo yabereye ngo bangirikane ntayo agezeyo ngo asanga nta rwandiko urumva rero niba uyu wari bwenge akaba urwandiko arufite araturuka ibuna akazi hagomba kubaho rero none niba uyu munsi ari ku wa gatatu hakaba abakandida biyamamaza ku mwanya w'ubujyanama wo kuzuza umwanya w'umujyanama udahari kuko ntabwo biyamamaza ku mwanya wa meya w'umujyanama noneho twagerayo mbese wabyibuka ni nk'aka gakino kabereye mu mujyi wa Kigali bashyiraho bawundihoze mu marangamuntu ikigo ariko ubundi bameya bose b'umujyi wa Kigali Nyamurinda Pascal havuye yaraje tubona umuntu arabuze inzu imodoka araje ndiyamamaje oya bamutora oya ntabwo ari uko bigenda arongera ariyamamaza oya dore uko bigenda wowe wa wundi wari ambasaderi wa kazina muri Chantal yiyamamarije mu murenge wa Nduba hejuru iriya hirya y'ibishingwe hari akugiceri porogaramu umujyanama aramanuka yikoze akarere karamwohereza mbese abasa n'umanuka ku gateremuko ahubwo se wa Rubavu araba ari umugore araba ari umugabo Rubavu bayikubita umugore ubundi ikintu cyashobora iriya Rubavu ni ukuyiha umugore ufite confidence sibyo noneho tumuhaye n'abandi bafite confidence bayobora ukamuha umugore ufite confidence nzabona imwe zabonimo hari isuko yitwa uyoboye ubu ngubu uyu hari nyine wakitinga nayo ni deo garabata ibintu nzabonima akashyiramo akantu ko kuvuga ati ntabwo umugore bamuhangara barya kuko mu buriya mu maso ya visi meya wa Rubavu na nzabonima bo ubwabo birebeye abantu aba babiri babaguye mu maso
Ako nizeye ko nzabona imari biyamamaza. Oya. Visi meye. Yego mere muri ikono ntashoboye. Ko wumva se ko wumva? Wumva se kugira kugira kumva ngo yumve icyo cyo. Ngo wumva isi kimuho. Ubwitonzi yifite ntibaje kumushyira muri iyo. Bari kibazo gihari. Sibyo? Niba meya wa mbere yaraguye mu maboko ya visi meya na meyo. Nyine. Uwa kabiri akaza nawe akamwereramo ndavuga guhera. Nawe akagenda. Uwa gatatu je we ayo maboko azayaramiramo. Ariya muramba. Byaba nka bya bindi urumva? Muvandimwe ngo yahetse umwana mu ruhu rw'imbwa. Baraza bati sese ko via ku mwana muhetse mu ruhu rw'imbwa. Ati bemu twarikiza turegura uruhu na ruhaye kagamo na mukuru wa tarapfa. Ati nakiru. Ati nakiru. Ati kose nakiru kumva. Ati nakiru mutwara ati naruhe kagamo na mukuru wa tarapfa da. Yumvise ko kumuheka gupfa bishobora gukomoka kuri urwo ruwa muhetse. Aba ati byari twagize ko naruhe kagamo na mukuru wa tarapfa. Rero no kwibaza. Injije zikarira kumizira. Akara karere bitinze uwo bari bugahe. Ariko nari nyisobanura umugore ikintu yaba ari gihanganye ukarimo. Ariko koko bakazana. Nge usibye nakagari n'umudugudu barampamagaye. Ndabwa ni simba bishye. Bakazana umugore w'igihanganye. Wagiye kubabwira ngo bagira abari. Ko nibazana. Ndyakunda. Gute? Yewe n'umudugudu simushoboye kandi buri muntu ajemera icyo ashoboye. Nkajya mvuga ibyo bakoze n'ibyo batakoze. Ugiraga akazi ka meya ni akahe ni ukuvuga. Oya. Ajya ku kazi se aranakoraho kacwa we. Akora ibiki? Eh byihorere. Niyo mpamvu nyine simbizi kuko ntabishobora. Ababizi babikubwira. Mese ukuza akabwira ngo muri central government hari kuva ibi ngibi tugira dutya tugira. Ntabwo ari ibyo gusa. Meya agira akazi kenshi. Noneho si ibyo. Reka dukomeze twumve uwo mugore. Agira inama wenda nyinshi. Ngewe umugore ndimo mvuga ukuntu ameze. Kamanze mushushanye mu buryo numva ntekereza. Noneho uyu mugore akaza afite imbaraga ziherero zubwe zimitekerereze ubwe akaza ari umugore uzi gufata ibyemezo utarimo kuvuga ngo baranyica umugore ufite igitinyiro ku buryo nawa munyamanyanga naza agatangira akavuga tusanzwe abagore ntibakina diru z'amanyanga ntibiri bukundi akavuga ati senda muhera he haza undi akavuga ati rero ati uyu mugore nidutangira kumwataka niyikoze imbere y'umuyobozi mukuru akajya amubwira ati muzi ibyo runaka nkora akanariramo ati barankubita inshyi urabireba ibyo naza nibyo kurira byo bamwihoreje wowe ndavuga aka oya oya kikoze imbere y'umuyobozi akamubwira ati batakareko kakunanete kananiye gateria sadatuma nkutuzi ya agatinyuka akamuvuga akakuvuga barakwica ubone ubukeneye ariko uwo mugore urumva ko ukuntu yasaje guhangana ntabe nka dewa cy'icyo aje gufata icyemezo cyo kugira ngo akarere kajye ku murongo no gutinyuka kuvuga abamutobera kuvuga abatuma bameya ruriya rusyo batarusyo uwo yaba ari umurezi nk'abandi bose ariko soza uwo ntiyaboneka shabo ntiyaboneka ikibazo kihari rero wabavuga ntiyaboneka no mu bagabo yarabuze na hari ukuntu batera urwenya burango umugabo ngo agiye atya kiruka mu bikote bikota bikunga umuntu atya kuri ribu ati umugore arankubise polisi wari uri hariya muri umudaso wari uri hariya akaza kumva ati ateriya atagize ati ati umugore arankubise ati dore ankubise iki yagiye umubyimba abakoboyi bari abakambwa ati simba benshi uzabona umugabo w'imbwa mubona uburezwa no kumugora gukubise koko ariko rero umuragije akarere bakirengagiza ko umugore yagukubita washaka kugerageza kumukubita ntibyitwe kurwana bikaba guhohotera bikaza kuba guhohotera ugasanga uwahigwaga niwe uhiga rimwe na rimwe aho dusanga victim yabaye crimin ibyo rero ni nabyo biba mu turere aho umuntu w'umugabo avuga ati subunda hagara imbere y'umuyobozi mvuga ukuntu umugabo mugenzi wanjye ari gutuma ntahumeka ari we wambujije gufata icyemezo ariyo ufite inshingano akavuga ati ubwo umugore yajya avuga ati abagabo barahabampeza umwuka se yajya umugore akamubaza ari nkanjyuriyo bayanze ati si kovia bashaka umugore wundi uvuga uti kuba meya n'ubundi wacu ntawe ari buvuka ari meya umeze nkanjye ariko nicyo bimusaba ufite ubwenge butari nk'ubwanjye wowe iwacu n'ubundi
hamewe wari buzavuka ninjye ukomeye wa mbere ubaye meye uwo mugore ni wemvuga bakamuha kariya karere bajya mubaza bati kavuga ati nubundi maze imyaka 40 ntari meye ntari na gitifu kuba nabaye meye uyu munsi ntabwo ari ishyano ni banyura banyure ariko ikibazo mufite rubavu ni Samu na Elias njyewe ndatashye size mba mapuro zidafite umuzigo ziherekeje wagafaranga ukabuzi ngo iyo service ntibaho ni kwa kundi se umuntu abameye bakajya gutura amaturo ibakamusura sha ngo baramusura cyane kamusura bakabaga inka ni hene bakamubwira bati karibu baro bazabarene bakaziro bavuga bati urime wime urumva yego abo bakaba barahari bifitiye uwo muco nk'uwabaturanye bazi ko ruswa ari itanga service kurusha umukozi usanzwe tukaba dufite abandi nabo bavuga bati twebwe turi muri iki gice kuva kera akarere niko twakayobora undi kambogwa jate ubundi abo ngabo rero nibo undi kambogwa jate ubundi abo ngabo rero nibo natangiye nkubwira bari rubafu bataremera impinduka bakivuga bati ikibazo cy'impinduka ibintu byacu ni uko twabigenzaga ni uko tubigenza hano biyoborwa bahame hasa na kiri hano iyo namuhamagaraga nkambwira ngo umuhanda wari bujye ku isoko uzi wanjye yararaga wohereje kambogo ubundi bite byaye nkubwira ngo umitiyo y'amazi gusa kambo bahame yarampaye kaburimbo wowe bite waturutse he wowe ubundi ubuyaje ati uri mwene ndesha abo bakaba baraho nabo sinzi muri bikorwa byanjye nigende cyangwa ubona wakabaraho akaba hari abandi bantu ntajya mfa kumenya amazina yabo tutazi icyo bakora tutazi icyo bashinzwe nabo bahora bareba urareba icyo bita amashyuza bahora babirira hariya urareba amashyuza ngo arunga ariko utinzemo yagutogosa urumva dufite abantu nabo bari hariya bahora bamasa ahamugaye rwose bakakumasa ariko warangara bakavuna abo nabo sikunumva kuyobora karere ari ibindi rubavu ubona narakanze ukagira ngo oye urabona ameze nka wa mugabo w'akarere umugabo ngo utari ufite ukuntu yimereye agira atyo baramubwira ati wabimenya ati umwana w'umuturanyi yapfuye atayo ati wa mwana ndatiya sinari nabibabwiye ati bira n'ibyo bintu byambujije buriya kurongora ati nabyaye napfushije sinabivamo ikibazo rero gihari nicyo rubavu ninde muntu wemeye kujya muri ruriya ruzi rumurengera meyi arimo ubundi ari nk'ahantu amazi aba ari ku buryo icyamukoma cyose amira nkiri harya ntago wenda bashobora ariko buriya rero shaho yewe undi muti buriya oya muba bihaye imana bamasera ukomeye maze yugihe masera kayobora karere se gusa kirizi ukaroshye ubwo se kirizi ya na politiki byabo ubwo yakajyana misha purize impuwe z'imana yajya basomera isapure rya saa 9 impuwe z'imana amabikira y'ishavu ibyo reka ibyo ntabwo abazi n'ikiye mubiza kandi harajya mosi yase muri urwo hejuru ahubwo buriya n'ikindi kintu solution irambye buriya kari akarere ugahaye umuntu wigeze gukayobora wahuye n'iyo mu ijugujugu ukabwira nk'abaha muti subirayo yagaruka kubaka cya kintu none natwe n'urugero uzibahamagarutse yajya avuga ati sha ni wowe wari warahamutse ni wowe ukabwira nka Gilbert subirayo ariko ukamuha briefing uti icyahaguvanye urakizi icyahagushubije ni iki jya guhangana jya gushyira akarere ku ese akarere akarere bajya barangiza manda hawe nta muntu uri urarangiza cyekora bavisi barakubwira ko ku buturere ngo dutangiye ubundi bakwiye kuba ubu bafite abameya batatu ukurikije ko manda n'imyaka 10 ariko barabara bagasanga abameya bakayoboye bamaze kuba batandatu abo ni bake nyamara ariko umva ikindi kintu kirimo gikomeye bavisimeho bo manda bazazirangiza iga barantamije ugujuge bagiye rero nanone ariko ahandi uzibatse byanoniranye ni niho karere kamwe mu turere birukana meya bakabasiga nyine ubundi meya ntagira ikiri mutera bajyana niho uretse abenshi barabajyana oya ndutse nuko yajyanye na njyana bose ariko yatu yajyaga itwara bose hafi ya bose yajyaga batwara bo nka batatu bakagira icyarimo wenda byakabya ugasanga nka sosiyali arasigaye n'ubundi ubundi abari mu bice cyari umukangurambaga abakangurambaga akavuga ati niyo nyikanguye mero njya akayiryamye ashinzwe imibereho myiza y'abaturage rubavu rero kuwa gatanu hazaba
amatora nkuko bigenda. None se ntihashobora akarere ntigashobora kuyoborwa n'umuntu utakavukamo. Oya byo nibyo. Ibyo byakundangira ngo none se bajye biga kuri iyo tekeriki bakazana umuntu udafite ya mico ikintu kikizukira aho ngaho gicyubatswe mu. Niyo bazana abaturage bari hano bakeneye iki? Ese uwampaye akazi yambwiye ko nkora iki? Kuko n'ubundi wanga kugwa ahanyerera ufite aho ugiye ukabaye ntiwakwicara ku ntebe igahirima. Cyose bikitwa. Oya ibyo uvuga n'ubundi abajya kuhayora baba babizi ko aricyo kibajyanye. Baba bafite. Ariko hari n'ujyayo akabwira abandi nk'ubu hari urimo kubwira nk'abandi akavuga ati bambwiye ko ariyo uri bukayobore. Ndagiye ariko wenda mu mwaka w'2025 wowe iriya kampani uzavuge ko nzayikorera kuko sinagezayo. Hari n'uwo ngo bakoragaho. Ati rwose kari akarere urakazi urabona bakamukubita isomo wakabera akavuga ati simba beshye igihano cyose ndacyemera havuyemo kuyobora Rubavu. Ati murabizi rwose twabanye amahoro akarere keza k'ubukerarugendo karanze kabuza umuyobozi ugatuma abantu barabwa bati Rubavu ati mwapfa Rubavu abantu bose igihe bashakaga bakandida imitima yari yahagaze akavuga ati ndagiye ngiye ariko bigisekeje niba ari igisekeje niba ari ikibabaje ubumeya arazwe. Abazamutora baramuzi umujyanama bamaze kumubwira imyiteguro yose muzinduke muraza murahiza umujyanama urumva nimara kumurahiza none se waruzi uhite mutora kandi mubiyamamaze yiyamamaze runaka urumva kamwerekeze kamwereke nkiyo nagera amavuga ati uyu muntu unze twakoranye mu kigo runaka mu mirimo ya leta amajwi yanjye muyamwihera. Ikibazo ntabwo ari aho bipfira kuko urumva amajwi akwiye kujya mu gakangara wagize menshi nimukajye mwitiranya ibintu kubera ko kuba bamubwiye ngo abatora akaba ari uyobora iyaba yageragayo akavuga ati ubwo nashyizweyo n'uyu muntu sinahava sibyo bikaba ariyo mpamvu adakora imirimo ye. Mbona umuyobozi w'akarere yagatowe nk'uko batora padiri abajyanama bakicara buri wese yandika umuntu yumva yabameye batora padiri papa nk'uko batora papa buri wese yandike uwo yumva yabameye bari ugasanga uwo uhurijweho na benshi nta wiyamamaje niba bahagarariye abaturage mu mirenge itandukanye n'ibijyanama byose abangana n'undi none mwumva wabameye nushaka ariko biriya bintu byo kuvuga ngo kanaka niwe uzayobora kanaka biriya nabyo byiza aho iyo bigenze bityo bavuga ngo ntimwantoye panikorere ngo nazanywe nje kubayobora ndinze kurahira muhise mungirira icyizere kiruta abo mwari muri kumwe ira ni ikinamico nk'ibindi nyamara jyewe amatora y'ikinamico niyo atwikira imiyoborere none se niba ikibazo mubona ari itangiriro umwana wavukiye ku nzira nyina ajya kwa muganga n'uwavukiye Faisal amatara yaka bimeze bityo uravuga ngo iyo bageze imusozi ubwenge bushingira ku bitaro cyangwa bushingira ariko nabyo burya ntibibura mu tuntu tugira keretse hari ubumuga bwabaye mu kuvuga ngaho nawe urumva umwe yavukiye mu mwijima undi avukira ku matara ariko usanga uwavukiye mu mwijima agera hanze hakaba mu bantu urumuri none niba igihe twatoreye muri ubwo buryo utwo dusisiteme two kuvuga ngo umuntu avuye kubutsa kanarangije buca araje ahise yimikwa agize umuyobozi niba bitari gutanga umusaruro oya urumva Rubavu kuba yananiranye ntabwo bikuraho ko ahandi byakunze ahandi bikora ariko byose bikanapfira no kuri izo njyanama mbona ntibakirukane meya basize abo bari bari kumwe kuko kandi iyo usomye itegeko usanga imbaraga zifitwe na njyanama ngiye kubikubwira urabinyibagiza ntago wambwira ngo ntibibuze aho bihuriye abantu bakwikara umuntu wese abikaragamo mu kajugunye undi akaza mu kajugunye wamwe ngo abantu n'undi uzaza ntazarangiza iyi manda n'undi uzaza ntago manda azayirangiza kubera ko ikibazo gihari ni cy'uko arahari bariya abantu bazi ibibazo bazi imitego ya bagenzi babo bazi n'ibindi nta kintu n'ubundi nawe azagira ate azabasha gukora ariko iyo mitego ni iki ahubwo aho kugira ngo iyo mitego kubera iki hari ahubwo aho kugira ngo bazane undi njyanama uriya visi meya bahasiga bakavuga ngo arabishoboye bakavuga bati we ntabwo tumwirukanana na meya kandi nawe ari ku rwego rwe nibamuha akarere agakoreho umwaka yitwa meya bamubaza inshingano ahagaze nka anteni urebe ntabwo bari bubikore baraza n'undi ujyamo akacubira akarengerwa bakamurohora bajugunya imusozi hakazamo undi agacubira bakarohora bajugunya none si ubona atari icyo ashaka undi kucyo atiyamamaza hari n'ubutumwa bukwiye guhabwa ziriya nzego zikorana n'akarere zizwi mu mirimo ya buri munsi abafatanyabikorwa bose
bakorana akarere bura nabo bagira uruhare muri zo ferias icyane zigenda zikarafatanya bikorwa arabere ashaka kubwira wenda abaduha amafaranga badona nti baratanga neza ariko muhigo turawufite tuzabahaya amafaranga n'abantu ikibazo ari imihigo ahubwo ikibazo ntabwo ari imihigo y'amafaranga aturuka kubaterankunga nge navugaga babandi bandi babandi bandi nyine usanga babora bari kumwe na meya bamubwira ati bigenze bicyagire mu mushyiremo burengerazuba eh musanze ari kukibaza mu munyamabanga nshingwa bikorwa yari bubashe kubaza senateur ati uje hanute muri hoteli ahubwo se ari kuba daharate akavuga ati nkubambaje bati ni gutabayobozi bose baje bagaterana hano utari hafa ukaba ngo uri mureba za arsenal aho mu mugi ngo wagiye kureba mu atanga ibyangombwa se by'inama iberaho ngaho ya ibyo byo ntago bibaho ariko nawe yarariyo ariko urumva nashaka kukubwira iki abantu bakore uburyo badufasha kubayobozi bari mu nzego wubaha icyo amategeko ateganya inama umuntu yaguhaye nusanga zihura n'ibyo amabwiriza n'amategeko bivuga uzikore nusanga binyuranye kuba byavuzwe na generali bivuze ko ari ukuri kuko iyo bigeze mu masaha yo kurohama ajya mu bwato ukazategereza abasare bagukuramo kandi wamaze gushiramo umwuka izo kuraje se zirava hehe zo gukora gutyo erega gukora ibinyuranyije n'ibyo kubera ko byapfiriye handi samu yavuga uburyo ninjiyemo ntabwo bunyemerera ariko abo bantu kwiyopoza kuri uwo muntu uvuze nk'urujya uwo muntu tuvuze niba ndabizi neza ko ariwe wavuze ati mwinjize wenda katwemere ko yabaye umwe ko yabaye umwe ari umuntu umwe gukoresha amakosa wahangana nayo nawe ari indi ukatuvuga ko ari umwe wenda wakwangaje wo ku ruhe rwe gusa urwo yaba ari wenda kamugo neza avuze ati muzareke gukorera umuntu si cyangwa ubira rira jambo yavuze ntago yari ifite icyo umuntu yaramugeze kubuce n'impamo ya munguza ariko nundi nawe yarivuze ashobora no kuba we yarivuze yigeza nkana yarazi ko bitakunda nyina ashobora no kuba atari we ukorera umuntu wari nyina ashobora no kuba atari we ukorera ahubwo yivuyeho ashobora kuba uwo bakorana ari we ukorera umuntu ukomeye agahora bashyiraho ubwo buryo bwo kubanana ntabwo kantu ushyizemo samu ntabwo ari sabo hikize oya umuntu ugira noneho bigatuma bagira meya noneho meya bakazamugira Mweka mwaka tariku akajamati umunu korela arangeze. Angeze. Binyuze muri woku. Aba anu ni bakorichi amategeko ateganya. Ngayongo kwa tuki. Bagerageze. Kwa gata anu na gihindutse abantu bazababari rubavu kugira ngo tumenye uko aya matora. Tumenye umukandida azaturuka mu uhe murenge yatowe ryari. Amakuru turakomeza kuyegeranya dukomeje kubaza kureba kuri intuza komisiyo y'amatora y'igihugu y'u Rwanda kureba niba batigeze bahindura kuko bigeze no guhindura n'ubushize uje niba mawe message iyo bahinduye hari ikintu bakubitamo bashyira ku munzani bagasanga abantu bose ibiro bapima birapezanya uwe ni nka bibiri kandi turashaka nibura icyenda ku 15 kabati ntabwo twatwara amababa twashakaga inkoko bagakuraho dukomereze i Rwamagana Rwamagana Nyirabihogo Jean d'Arc ejo njyanama yaramwirukanye itabwa muri yombi ry'uyu mugore vice mayor economique wabahoye wayoboyeho n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka ku karere ka Gasabo umunsi afatwa n'ahandi naribajije ngo biragenda bite impamvu navuze ngo Nyirabihogo rwa Murangwa Stefano na Remo mbera bahizi Christian bari abantu nabere kubera ku mucamanza yavuze atyo mu mwanzuro w'umucamanza avuga ko nta mpamvu igaragara yo gukurikiranwa kuko itegeko baregeshwa ryaje nyuma bari abantu nubwo abantu twabyise ngo niba barekuwe by'agateganyo wena ngo bazakomeza ntabwo barekuwe by'agateganyo kuko basanze ingwate yemewe niba barekuwe by'agateganyo kuko basanze cyangwa basanze impamvu y'ubushinjacyaha idafite ishingiro idakomeye bakabemera kuba afungwe by'agateganyo umucamanza yasanze itegeko baregeshwa rya 2018 ritaregeshwa umuntu wakoze icyaha hagati ya 2017 na 2013 na 2017 usibye ko umushinjacyaha yari ari kubisema amapine akarishyira muri vivance kugira ngo rijye kuzana abantu inyimiriye ariko katuvugisha ukuri mu bibazo Nyirabihogo yagize
abantu mwese mwakoranye n'uriya mudamu mu muzi n'umunebwe ntabwo ari umukozi ahubwo se bamutangira kugambagana kugira gute gukaruma stiri mu bantu ba mbere baserebuye harimo mewa rwamagana iyo ni rajabu yego banyu muvunyira jabu eh ariko abantu bagize ibyago n'abaturage kubera ko mu mikorere njyanama yavuze ngo kubera ngo imikorere idahwitse niba tubwira icyo yakoze kitari cyo usibye amanza aganya bamushyizemo y'imanza zitabaho mu by'ukuri niba uriya muntu ikirema gikuru bavuze ko ngo ari ukwitaba ribu inshuro nyinshi ntaboneke mu kazi kwitaba ribu ntaboneke mu kazi kumusereza iyo byavuye mu rukiko se icyaye ntugihari umucamanza asanze icyo bamuregaga n'icyo bamuregeshaga kitabaho inama yisanze yarisha akazi katubaze ko yisha akazi mu gihe atarahari niba yari yarakishe bari baramusimbuje undi ku buryo yakoraga iyo mirimo ubu se ko bamusezereje ntibagiye kuza n'uje kwiga akazi hari usanzwe agakora naraba hari ikintu nababwiye ubushize niyo uvuga ngo birukanire umuntu ku mategeko bakoresha amategeko oya hari ikindi kintu nababwiye ubushize nababwiye ngo hari uburyo abantu birukana abandi mu kazi binyuranyije n'amategeko bakoresheje amategeko nibyo ngibyo kandi birababaza byicyo bakavuga bati Scovi waba mufunze iminsi 30 y'agateganyo amezi 6 azashira ataragaruka ku kazi nuko jyewe mbona ukuntu asohoka kandi nta uzandega kandi icyo bamfungiye kidahari kuranyumvira te icyo kibaye kuri uyu mugore amategeko ntagabo nicyo abantu bakoranye na nyenda bihogo gasaba ndabizi wenda ko ari abakozi ntibatinyuka kubyandika abamuzi kera ari noteri nyirabihogo ninde ku rukiko hari abaturage baje kureba nyirabihogo birwamagana aburana kandi batari abaturage akavuga turiya mugore yataba mu karere n'ubumba ntarabona isambu yanjye n'igihe nasirigiye uriya mugore yataba abo bantu rero bari bizereye muri uyu muntu mukaba mumusohoye kubera ko hari uwazanye itegeko ritabaho ngo ariregeshe umuntu mwanza mukavuga ngo urubavu yabuze umuyobozi bizaba nka cyagiye bakurikirana Rose Muka wayoboraga hehe wayoboraga akankumije amubwira ngo igihe mbere yari ayoboye amubwira ngo yamenye amabanga ya kazi ntayahe mwambikije namenye ubundi Safiye yari afite ayahe mukankomeje ubwo akari imfura mukankomeje nyuma bararavuga ati umuntu yazirakije bamusubiza mu kazi ariko wenda we nuko ashyirwaho na kabineti akavaho gutyo ariko tutekereza uwari umukozi murambwiza ukuri kwirukana nyirabihogo bameye abandi bari ku kazi bakutse umutima wangana iki nyirabihogo nta cyaha cyamuhamye nyirabihogo yagize nta n'ibyo yarashinzwe icyo gihe atakoze ntabyo atakoze nk'uko umucamanza bigaragaza icya kabiri mu karere ntibigeze baha woni cyangwa inyandiko ivuga ngo wishe akazi na mbere y'uko agira ibyo bibazo kwitaba ribu kenshi noneho se ujya kwa muganga kenshi zose ko ari insanganya nawe baramusezerera biratandukanye bamujyana kwa muganga ni uburwayi ribu ni mu makubazwa hariya ribu ishaka kugukeneraho amakuru oya katuve ku cyo kuvuga ngo imukeneye amakuru bamubazaga ibitarabaye nk'uko umucamanza abibona bamubarisha itegeko ritabaho oya siko nuri ashaka kukubwira ko n'ubundi yarekuwe by'agateganyo ntabwo urukiko rwamurekuye burundu yarekuwe by'agateganyo narabibabwiye noneho rero ntitwabonye nk'ibi bya Prince Kid n'ubundi hagaruka ibimenyetso bishya byatuma ntitwabonye itangazo rya nyirabihogo na Rwamurango baramwirukana hehe kuri pasiposi hari yaze bakirwa bajya no kwandika amabaru we tuzabona bamusimbuye hari imboga zishyushye kuri ahubwo araharamba mubonye harimo ibifaranga biryoshye baramaze kuhashyira kuri gahunda ntabwo byakunda abantu ubundi bigize abari abantu abadirija ngo baringanize indirimbo n'amajwi abantu biha kugendera ku murongo ntabwo bikunda hano bashaka abantu bagenda imbariga abanyakurire gana saza wamye ari serie abanyakuri nta abantu bose babonye Rwamurango yambaye amapingu baravuze ati sinkubeshye ubu noneho ndatuje meze neza isaha yose bazamuhamagara kuri gereza nzagera nibura ngiye babona n'icyo banjye niba Rwamurangwa niba agiye oya nanjye nzaza noneho ukamubaza uti se wowe kubera icyo ati sinkubeshye ati bameye natwe twavuze tutahubwo kutadufunga nuko batarabona umwanya abantu bafunze Rwamurangwa ku buryo buri muntu wese kuvuga ngo bafashe Rwamurangwa byari ikibazo urumva muri komenti z'ibiganiro zacu ninde muntu wigeze wandika ngo Rwamurangwa yari
kandi uziko hano iyo umuntu yagize ibyago bakora comment remo hari comment zabakoraga ufite ukuri yakuvuga oya n'abanyamakuru remo hari yo bakora oya nabandi gira hari urumva ariko umuntu witwa Nyirabihogo na Rwamurango habuze comment ivuga ngo eh nawe bamufata se niyo tavuga icyo amufata ariko akavuga ati atuwo muntu yari yaratuzonze we akamunyega byibuze nibura ariko baramwirukanye none se nanabwuze ikibaye niki kadutegereze bashyire yundi bizanga bamwirukanye umuntu ugerageza gukora baramwirukanye cyangwa gukora akazi uko kari bihinduka ikibazo ubwabyo kubera ko ubundi muri systeme cyangwa ihuriro ry'abanyamafuti iyo uje muri umunyakuri uba ikibazo uzibeshye wifata ujya nko mu itsinda ry'abantu babasinzi banywa inzoga nyinshi bataha mu gihe uzanamo ibintu by'imibare ngo murare amafaranga yose dusabye urangije ubagute ariko kambabase ku itariki uzana ibintu byo gutaha ubagute bavandi ku itariki 15 umwere 2200 ubu nibura niba wenda mwashaka gutaha mutagize mwanyweye kamwe aka kandi kado giteri sabe tugataha tukishyira umuntu 20 kandi wowe aramwe ati niyo mpamvu ugiye nanga gusongera n'abantu banywa fantasikovu haguruka utahe ntuzanagaruka bivuze iki watangaga inama nzima utangiye kuba ikibazo kuko uri mu banyamakosa no mu buyobozi bumwe na bumwe iyo umuntu yanze kuba umunyamakosa iyo ugize imana bakurega amakosa ntibakurega icyaha nka buriya bano bagabo n'uyu mugore kugira ngo bajye Gasabo kuburana nuko Rwanda Housing isi yari irimo iyigwira n'umujyi wa Kigali baravuga bati ko mu rugo wabigenza nka ya sake y'Ibujumbura n'intama noneho twe tukarya isake aho kurya intama akibonekeramo za kajorite nayo nguko ariko icyiza ni uko ni noteri ni umunyamategeko azabura akazi azajya no mu leta izabibona nyuma ivuga uti izamuha kandi kazi bazi ubushobozi bwe wenda twe dushobora kuba tunazi ngo akora neza wenda bazi ko hari ibyo adakora neza ariko hari icyo baza ashoboye na Rwamurangwa niyo hari abamusezera bazi icyo ashoboye n'abarimu n'abandi benshi basezerwa nk'uko twavugaga ba Kambogo n'abandi baranaga ari abantu bazagira ngo bajye gusaba umunyu bazabaho nta kibazo bitwaye ni umunyamategeko waje asinge kabine ntabwo ari iherezo ry'isi kuri bo oya gusa nyine wakwibaza ngo njyanama yo ko njyanama nayikubwiye ari njyanama nyine ni inama njyanama itegeko riyiha ubushobozi bukomeye cyane ariko ntibuye ariko nk'ubu bibaye abukoresheje ubiragufite ya mukoresheje ihagarika umujyana mu bugenzi wabo umutakariza icyizere siko bakurikije amategeko bagomba gushaka n'utundi tuntu basasiraho we amategeko yo hari yarahari itegeko arahari reka twigire Musanze ariko banza usome nakize nk'urumva twigire Musanze ubundi ubusanzwe inkuru zose zahari ya hejuru iwabo wa Elias najyaga nzumvira ku marembo ya nari nicaye ku irembo mbona umuyaga ugize utyo uti kwibara winshaho yasanze ku irembo sinari nagiyeyo mwebwe rero ngo mwari mujya mujyayo ngo byari byagenze bite iriya tubwire iwanyu ngo habaye iki cyatumye hasohoka itangazo ryihuta riti ejo mu masaha 7:50 hafi saa 8 urubuga rwa Twitter rw'umuryango wa RPF Inkotanyi ku rwego rw'igihugu se cyangwa akarere ku rwego rw'igihugu hasohotse ubutumwa bugenewe abanyamuryango ba RPF Inkotanyi bujyanye no kubumbatira ubumwe bw'abanyarwanda ndetse no kwamagana ikintu icyo ari cyo cyose gishobora gukoma mu nkokora intambwe imaze guterwa ubwo butumwa buragira buti ubunyamabanga bwa RPF Inkotanyi kuwa 18 Nyakanga 2023 ubuyobozi bw'umuryango wa RPF Inkotanyi buributsa abanyamuryango bose ko kubumbatira ubumwe bw'abanyarwanda ari inshingano ya buri wese inshingano iyo ni paragrafi ya mbere nubwo hari intambwe yatewe hari ibikwiye gukosorwa kuko bishobora kuba intandaro yo kubangamira ubwo bumwe bwavuzwe haruguru urugero rwa vuba ni ibirori byiswe iyimikwa ry'umutware w'abakono byabereye mu murenge wa Kinigi mu karere ka Musanze biba ku itariki ya 9 Nyakanga ni ibirori nk'ibi ntabwo ari urugero rwiza mu kwimakaza ubumwe n'ubufatanye by'abanyarwanda bose imitekerereze imigirire n'imyitwarire nk'iyo rero bigomba guhinduka kandi abanyamuryango babigizemo uruhare umuryango wa RPF Inkotanyi urasaba buri munyamuryango wese kugaragaza kwitandukanya
no kwamagana icyo ari cyo cyose gishobora gukoma mu nkokora intambwe yatewe. Buri wese kandi agomba kubazwa inshingano ze mu gihe habaye ikibi ntacyamagane. Mu gihe habaye ikibi ntacyamagane ngo yitandukanye nacyo cyangwa akagihishira. Igika gisoza kiragira kiti abanyamuryango barasabwa gushyigikira kubaka ubumwe bw'abanyarwanda no gukomeza guha urubyiruko icyizere cy'ejo hazaza mu gihugu abanyarwanda babanyemo neza. Murakoze. Ubwo ni ubutumwa ejo bwakwirakwiriye ku mbuga nkoranyambaga hirya no hino. Twari babakono ijambo ni rya Biskovia byagenze bite nihese ngewe mba murara kugira ngo ubu butumwa burike ufite umukono kutagiye simbona nge ubwoko bwanje n'ubwo mbona narabo sanande nyina safari n'umukono nabonye mu mafoto bari gukoresha nawe ari tubaze guko se abakono icyo ari cyo baza gugumba ari guti watiza abakono member of abakono member of abakono ni Rwanda mbariza guko irakubwira iti nabaki nabantu bene abangaba bayi katabazimira ngo yari umushitsi wa ariko rekane kuko kubavuga n'inararibonye ryo kubavuga naba ntandukiriye kuko ubu butumwa hari icyo budusaba iki katurebe butumwa uradusaba kudashyigikira kudahishira iki kintu wenda kuri ibintu byose bitandukanye ngiye ubwo umbajije abanyarwanda bari bo nibwo najya kubaza gugo ikabimpa naho abo bandi bakono uko 18 twagiraguye wema yawo twa nawe uravuga uti twagiraga nk'abanyarwanda ubu tutagifite oya nta nubwo ikibazo cyabaye ubwo ko hano ndagira ngo tucyumve neza niba ari ngiye wumva nica cyana wenge buretse gato keretse nge niba ari ngiye wumva ariko ubundi se nitwategereje bari ari numvise neza nako numvise na wa muryango ku mwami nitwategereje ngo bazimikunde we barabivuze ntibyo reka numve kuko nsanzwe numva nabi reka nkomereza umutware w'abakono iri yimikwa ikibazo ntabwo ari uko babaye abakono kuko nta muntu uregwa ubwoko umuryango avukamo akarere atuyemo imirimo akora ahubwo bahuye banimika kugira ngo umve baganje uko kuganza rero RPF nubwo yandikiye abanyamuryango bayo ariko natwe tutari abanyamuryango urumva nkanje na Frank urumva ebura Frank namukabuna ntaryo na Mukabarisa Donatire ego barahaje nabiruto nabanga bitsinze nabanga bitsinze nabantu abo twa nabwo butumwa bwatugezeho ariko reka tuburebere hamwe tuvuga tuti ubwo hano baririmbyi urabona muri kirizi y'abaririmba zazindi zigenda zirye nta kuntu twe twayihutisha tukayirimba muri ADP tukayatunacinyama kadiho ariko indirimbo kandi tukayisirimba tukaguma indirimba rimwe icyambere nuko aba bantu nibiyegeranya bakarema aya moko yabo bakayubakira imbaraga bizagenda bite abahutu n'abatutsi n'abatwa nk'uko abasobanura amateka babivuga bariho mu myaka ya kera bavuga ko abo bantu ntacyo bari batwaye nta kibazo bari bafite cyajyaga mu byiciro by'ubukungu n'iby'utundi bari babayeho babanye neza hanyuma ufite icyo ashaka gukora aravuga ati niki naheraho nuko ngo Yesu niwe avuze ngo mufite iki ngo mpereho bati dufite umugati ati munzanire dufite n'amafata tunayo muyazane aratubura twese turarye nabaje kuzana jenoside abazanye ingengabitekerezo yahemberewe kugeza aho havute jenoside yakorewe abatutsi 94 yarabaje ngo mufite iki ngo mpereho asanga dufite amoko yacu atatu atarafite icyo atwaye bayaheraho none muragira ngo RPF irebere amoko yanda asanzwe yacu 18 ashobora kwiyongeraho andi bwazajya tukabona uza tubaza ngo mufite ikimereho bati dufite umutware w'abakono ati yo imumuzane abakono bose murabazi tuturabazi bati cyane kubera mu ntebe zo hejuru bari ati turabazi ati ndetse ati harimo uyu madamu ntuza unurabo tukagiramo ntuza tukagiramo niziturika byose mu bituma iyo abantu bagasigara bibaza ngo ufite iki ngo mpereho mujye ngenda tekereza ko RPF yasohoye ibitangazo mu rwego rwo kugira ngo twirinde icyo turi bureme ushaka kuducamo igikuba cyangwa kugira icyo dukorera kibi naza akabaza ngo mufite iki ngo mpereho bambwire bati ntacyo usanze turi bamu
Nubyaha barakubwira kandi nitangazo rya RPF inkotanyi. Nka shoferi wa bisi turi muryango. RPF urabizi ko ari umuryango. Eh ndabizi ndabizi mu muryango. Ntabwo naba bashakaga kwimika umutware wawo. Umuryango wawo. Wabakono. Ubwoko bw'abakono nabwo ari umuryango w'abakono. Ntacyo ariko nabo bafite umuryango ntacyo. Rero jyewe ku ruhande rwanjye nka Sikovia. Tuzisanga hano dufite abantu bakomoka ku mazu. Atari yakabaye ubwoko buzwi. Oya buri cyabayeho ni gasopo RPF yatanze no kubandi. Kubabwira iti nta wundi muryango wemewe mu Rwanda. Uretse umuryango wa RPF ngo oya ibyo byo kuhuriyemo abanyarwanda bose nibyo ariko se uhuriyemo abanyarwanda bose jewe ntashaka ngira Frank aba muri Green Party speaker aba muri pe akaba mu muryango none se Frank aba Green Party no muryango cyangwa ni ishyaka none se kuvuga ngo abantu bose bagomba kuba muri RPF nk'umuryango none se nyina RPF ntago ari ishyaka no muryango none se wagiye muri NN wagiye muri ryaburo ry'imitwe ya politiki usanga RPF ntiri iriya ni forum ihuza ikize ihuza iki nyine niki imitwe ya politiki niki hari nakandi bongera n'imiryango se kariya leta n'imiryango se amugari tare no kuvuga ngo reka nkwereke wikwirushya n'ese mu Rwanda tugira imitwe ya politiki tukajya mu mashyaka n'undi muryango umva wikwirwa wirushya ubyina bushwi wemerewe reka nkwereke nta wundi muryango wemewe gushingwa none dufite imiryango ihari kuki itangazo ritasohoye na minisiteri umwe bw'abanyarwanda ndakubwira ngo kuki atari yarisohoye iyo bireba cyane direct cyasinzwe n'iramenye ibyaha sinzirite iri mu gihugu cyangwa ni yabwiye shoferi uti gira itangazo utanga n'umva hano n'ubwo ari ikibazo cyo kuvuga ngo ugire itangazo ni nayo mpamvu nibazaga ngo abenshi barimo bari abanyamuryango birishyaka icyo nacyo twari kutubwira noneho iravuga iti reka dutabare icya kabiri Eregeze icyo yaje hagarika mu gihugu amoko yarabuye amaze abantu. Nifite iyoboye igihugu. Ikavuga mu ntego zacu harimo ubumwe bw'abanyarwanda ubutabera ibi bya bindi byose. Bimbwire nimwe mu bintu. Ukomeza nibyo ntabyo usize. Urumva n'ibindi byose. Ikavuga iti none ishyaka ryemerewe. Nkuko Frank ashobora none gusohora itangazo. Avuga ati turasaba inzego zose nkuko ihame ryacu nk'abanyamuryango cyangwa abanyarwandashyaka ndetse n'amahame y'isi n'amategeko kurengera ibidukikije nta muntu wemerewe guhinga mu gishanga atakorishije ibi n'ibi ntabwo bikuraho ko minisiteri ishinzwe kurengera ibidukikije na rema zitari zihari ariko ahubwo icyarabyazirebaga nk'amino ubumwe byayirebaga ntabwo ari ikibazo cya mino ubumwe cyane na sena ishinzwe kurinda amahame remezo nayo byayirebaga ariko ntibikuraho ku ishyaka none se ishyaka riramagana wari kuryandika yari yabigiyemo oya ishyaka riramagana wari kwamagana nawe yari mu bari kwiyamagana uravuga bene ibi ngibi byo kuba nawe yari yitabiriye nawe yari yitabiriye noneho reka nsoreze kuri iki igihe icyo nemera nuko RPF y'ubwayo muri bwa butabo bwabo yandika cyangwa aya mahame yabo harimo ubumwe bw'abanyarwanda nkuko n'abandi bashobora kubishyiramo ariko ikabishyira mu nkingi zabo yabiraye ikavuga iti ariko mwabantu twicaye mu nzu nini isumba izindi ruguru none mugiye kuzana mutundi oya hari umuntu urimo kuvuga inkingi yacu niturangarira turi bakavuga bataro inkingi y'ubumwe bw'abanyarwanda bakabari ariko iyo uvuga ngo nibashaka kwazura umuryango ndumva urimo nyana nanjye Never Again ni umuryango oya ariko none se si umuryango none se umuryango ushatse kuvuga ni umuryango nyine ushinzwe ibyo nabara wari umuryango ushingiye ku bakono Never Again ni umuryango none se ukawugereranya se n'uyu wanditse itangazo ntabwo ntibakora bimwe n'aba bakono rero nabo ntibakoraga bimwe icyabaye ikibazo mutekereza umunsi bakubaka iki kintu kigakura ubundi bwoko nabwo bukubaka ikindi kikabyima noneho ukazisanga nka Benjamin ubushobora gusanga batazi ubwoko siyo gasopo se nkubwira yatanzwe noneho Benjamin agasigara mu gikorodoro atagira ubwoko abamo noneho bamuhutaza igira inama y'abakono yatera oya byari byanare oya byari bigiye no kurenga ihaniro kuko utwo tuntu twari duhari mu mitima y'abantu wenda babiri nge na Sikovia tuganira batatu ariko noneho kuba byari bitangiye tukumva ngo uyu munsi habaye igiterane iki n'iki habaye iki n'iki ko mugaragara inama igaterana ngo kuri YouTube channel n'abari hanze bakayikurikirana bari bibona muri
iyo kra cyari kigiye kuba ikibazo gikomeye cyane uko wagombaga no kujya kumva ukumva hari ahandi havutse ikindi urasirazuba mu majyepfo nyamara muri diaspora umukono yimitswe abanyamakuru bahuriye kuri iki nabo bimitse kanaka utuntu nkutwo twose tukazisanga kwari mu mitima y'abantu abantu baragiye gutangira kuduturitsa niyo mpamvu nahoze mvuga ngo RPF umuryango mugari yabujije ingorofani kubindi kwa abanyarwanda RPF inkotanyi wababwiye ngo gasopa iyo mino rumwe twavugaga cyo twaje turwanda nta hari byari kugira imbaraga byari kugira imbaraga nk'iza RPF niyo mpamvu ari itangazo ryanditswe n'ubunyamabanga bukuru bwa RPF inkotanyi ariko n'ikindi byakorewe nicyo dusoze dusoma iryo tanga abari barimo nkabo twavugaga abarimo bakekwa twumva bavuga biraho turi barabanya mu ryango wa RPF inkotanyi harimo ngo abari bakomeyemo none se nkiba nka vice perezida wa sena numva ntago ari umuntu woroheje inaho abakomeye iyi cyane ibintu birakomeye impamvu yo gusohora itangazo none ifite ishingiro abakekwa ko bashobora kuba hari n'uwadukosoye ngo abajyanama ntibagituruka mu mirenge nk'ubu wajya nkumva batumyeho Elias bakamubwira bati n'ubundi abaje ati nabaje mbere ntacyo bakoze kiruta icyayo ngwino nawe ujyemo wigaragure hari n'undi wonyine watwandikiye nzakomeza nigaragure ngo gitifu ibintu tujya tubona bavuga ngo umuntu bamukuye mu murenge ngo bamujyana kubushinzwe imibereho myiza uburyo baba bakujyanye ni nka padiri bajyanye Roma kugira ngo imigisha yiyongere bagiye kumubaza bati kintu ntabwo ari uko babigenza igira hino turabona uri kubivanga utazavuga kuko ku kibuga utazavuga kandagira umuzamu kibuga uri kubyina bwa Elias mu kanya ukabyina nka Elias ubanza kuvuga bushwi ariko bakandagira ikirenge cy'umuzamu kuri inkuru y'abakono mukaba murimo murayimena amazi oya inkuru y'abakono yarangiye abajyanama ngo barahamagarwa bagahera mu murenge mu karere aho batorerwa ntibakica mu mirenge urumva nta kandi izo nizo nkuru twakoze amasaha aranagiye ngiye kwigira muri Women's Day nsomera iryo tangazo ry'ukuntu tugiye kwiga imisoro ngo ugiye rero y'abakono sinabivuga nta uzabihungira ngo hari igihe amategeko y'imisoro ahinduka leta ikagerageza kubimenyesha abantu ariko ugasanga hari abasigaye batabimenye cyangwa se hakaba hari ibintu bigoye kumva mu mpinduka zabaye ni muri urwo rwego rero hari amahugurwa azabera kuri hoteli Sherando ejo kuwa gatanu ku itariki 21 agamije gusobanurira abasora impinduka zazanywe n'itegeko rishya ryasohotse ku itariki 31 z'ukwa gatatu 2023 rigena imitunganyirize n'isoreshwa iri ni itegeko Rwanda Revenue ikoresha ikorera audit abasoro niryo rigena uko amanda cibwa ndetse n'ibindi bihano niryo mbese ribwira abasoreshwa ngo iki gikorwa gutya kiriya gikorwa gutya aya mahugurwa rero ngazatangwa n'uyu Fideli na nimero ze bazishyira wavuga iyi nimero kandi ni mukanya ndaje mbaha amakuru neza ku kuntu tuzabikora yego uvuga 0783 76 772 iyi nomero utayumvise wasubiza inyuma ariko natwe ushobora kutwandikira tukagufasha ku buryo bizagenda ni ukuvuga ngo hari amategeko agenda ahinduka mu bijyanye n'imisoro haba abadekarara abakontabure se b'ibigo bitandukanye bajya kudekarara ni byiza ko muza guhamagara iyi nomero bari bavuze 0 7 wayisibiye 8 3 ni 0 7 8 3 wayibona kugira tuyisubiremo yego biroroshye 7 6 yego 7 7 mukabaza bizabera kwa Sherando kuwa gatanu yego ku itariki 21 21 urumva inama zitangira saa 3 ntasabashyize ariko ubwo ni mu masaa 3 cyangwa ni muhamagara barababwira ni byiza ko umuntu wese hari uzi ko hari igihe nk'ubejo bundi nabonye ngewe message ya Rwanda Revenue ivuga ngo nidusore ngo igihembwe cy'ukwezi kwa gatandatu konyine havase igihembwe kigirame ukwezi kumwe kibaho
biraducanga mpambwira ko nabure ntitabaraho karamawe bajya bampa SMS banshimira ko ngize uruhare mu kubaka igihugu bataza kumpa SMS ivuga ko ngomba gutanga amande ajya nawe kubaza icyabaye ibyo bintu byose twibaza n'ibindi birimo rero uyu muntu afite company yo kudekarara n'ibindi ariko arashaka gufasha abasora kumenya amakuru abakoresha rero za company zitandukanye uyu Fidel ni we uzaba biri mu konsita mu by'imisoro abantu batandukanye hirya no hino nimwohereza abakozi cyangwa se mu muhamagare mu mubaze niba hari uburyo bwihariye umukozi wanyu yabafasha ese abasora kare benshi mu gihugu bazabona habicaza uko biri kose yabashyira mu byiciro yabashyira mu byiciro bakiga itegeko bako ntabure bakaza ukwabo abadekarara wenda bakaza ukwabo gutyo kugira ngo akirebwa ni uguhangana nuko baducamane muzi kuri aruta dekaraye system ikifunga saa sita ngo pa utadekaraye noneho none kurara udasoze bigaragara ko wenda ushobora no gusobanura Rwanda Revenue ibyago wagize ya ese banke yanze amafaranga yaburagaho make rwose niba gufashe wenda bakaguca kudadekarara iri gare kwiba umusoro kuko utamenyesheje umusoro uzatanga birasobanura ko washaka kuwuhisha baguhiga buswari kandi niba hari abahinga dufite beza kandi bigufuri oya uravuga amagufuri ni pore Rwanda Revenue ubundi ngo yasesekaye Mateusi ngo bahita mvuga ngo ninge ufite ingufuri zifunga neza wabazi ko byanga bavuga ati ko biri kose ararangura kuko ni ibintu asaba isoko kuko we bayifungishirize ni wowe wishyura umuntu amukubita amaso kamaze ati none se shefu ko mfite ingufuri muri iyi minsi cya naranasoze nguye ati zinshyire mu ikarita nkurikire wowe ndajya ngenda nshyira huzi bari aho kugira ngo rero tubone pole yirukankana n'umucuruzi bagura ingufuri mugane kwa Fidel kugira ngo adufashe kumenya imisoro mu bigize kwa amahugurwa batanze ku buntu hari ikindi kintu abantu batazi muzi ko hari abantu bafite company mutajya mudekarara niyo ntakiyo nuza ati namba yawe gikora udekarara ko ntacyo winjije kandi ntubihanirwa ntubikire ariko ntureka iyo utadekaraye rero ugashaka kuvuga uti gucuruza byarahagaze kanye gufungisha wishyura ya mande yose yabayeho ariho no twigeze kugira ikimina ibyo bintu byose mukwiye kubyiga turi yicarira ariko twaje kwishyura akavagari kamande mujye kwa ubwo kandi ibyo nibikeya nzi ibyo ntazi nibyo byinshi mwoka cwa ariko ntako ntagize Rwanda Revenue igomba inyishyure Napoleon niho yitwa Napoleon yitwa Pole Pole nyakubahwa komiseri munshakira akantu ko kujyanwa mwongere muri yitere munsi kuko ibitari ibyo ntabwo aya magambo yose navuga yo kwamamaza ukuntu umusoro utangwa namwe muza batangazo mwatanze ejo bundi murebe ukuntu mushyirira mu ikondera mbavugira arebe ukuntu abigiye kumvwa n'abantu 111 bose bakurikira reka dusoze ikiganiro soze ikiganiro dukomeze muri Women Deliver ariko abantu bo kwa Fande Dodo ngo company ikoreshwa na Fande Dodo yishinzwe umutekano hari kampani ngo yo kwa Fande Dodo ishinzwe umutekano abayizi muyimumbwirire abakozi ngo ukwezi kuri 7 gufasha ukundi nta kantu ntabwo babaganga bo abaganga bikirehe ngoma puritu ntabwo barabona umushahara w'ukwezi kwa gatandatu turi mu kwa 7 tariki 18 ku bitaro oya n'abaganga ngo musanye muri ako karere mukabyaramwe rero bari kuvurira ku nzara baragira amafaranga biri mubaha mutinde kuyabaha biraba ari ikibazo bantu mwese mwakoresheje abantu mubaha udufaranga twabo ni hahandi ubundi sibo bazabavura ubukene mufite reka rero dusoze ikiganiro dushimira ababanye natwe muri ibiganiro cyane cyane abafatanyabikorwa bacu batandukanye baza kudushyigikira reka tubaha akanya kugira ngo babashe gukurikira abafatanyabikorwa bacu ariko abasirimu mwese mwikoze mu mujyi aho mushobora guhaha ibikoresho bikoresha umuriro cyangwa elektronike aho mushobora rwose kuhagera ni hafi mu mujyi rwagati ushobora kubona parikingi iri munsi ya City Tower nyubako yindi ndende imbere ya parikingi ya Chique ya Tropical Plaza ego uyugana muri parikingi ya Cave y'iyo nzu ubasha kubona iryo duka haruguru ni hafi cyane electronic store ukinjira ukwihahira ibikoresho bitandukanye kandi tutabura no kubwira abantu ko ubu muri iyi minsi ndimo nashyizemo promosiyo kubera ko abantu harya promosiyo kuri fashion mwambare muberwe urumva kugira ngo turusheho gusa neza mu mujyi ukeye Kigali ikeye kandi
utekanye nuko natwe tuba twambaye neza muragera mu mugi ubwo abafata ka cocktail namwe ntimwibagirwe ko kuwa gatanu gahunda izaba ari umutekano United kina kinywaje safi ngayo nguko reka dusoze ikiganiro tubashimira nshimire Elias wabanye natwe muri kiganiro wakoze Elias wakoze cyane Scovia reka nshimire nawe Sam ndetse na Shadadi batangiranye muri kiganiro ndetse na Theo na Benjamin kuri kamera badufashije ngo amajwi n'amashobi bagereho gena na Scovia mutese mukomeze gukurikira ibiganiro byacu hanyuma abashaka kumva ikiganiro neza cy'abakono ejo nagize nti nikora mu mitana nibira batanazi urumva mbabwira uko mbitekereza barikoza kwa Scovia Mutesi chano yacu yindi abasha gukurikira ariko na hano baraza kubafasha gushyiraho link yayo kuburyo ushobora kuyikurikira uciye no kuri iyi link ndabashimiye mugire ibihe byiza urifuza kugaragara neza kuburyo buri wese akubazaho bagukozo rikaka ese uza habarizwa ikawa nziza imwe usomaho akanyimwe neza kakakuzura mu mujyo rubavu Gana Beauty Salon na Beauty Coffee Shop. Beauty Salon ibafite services zose zitangirwa muri salon. Nukuvuga kogosha, gusuka, pedicure